Rihabwe icyubahiro. Haleluya. Turabiyegereje mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Abamaze iminsi ku gicaniro, abaje ku gicaniro uyu munsi, ndahamya neza ko umuriro wo ku gicaniro urimo kugurumana. Haleluya. Umuriro wo ku gicaniro urimo kugurumana. Haleluya. Murimo kumva kugendererwa n'Imana uko bukeye n'uko bwije. Hari abarimo kugendererwa mu buryo bw'inzozi, hari abarimo kugendererwa mu buryo bwo kumva ijwi, hari abarimo kumva ubwiza bw'Imana bakaba batasobanura gusa amagambo ngo asobanure uko bari kubyumva. Ariko tumaze iminsi turi ku gicaniro. Haleluya. Kandi tuzi neza ko ku gicaniro hari ibyo Imana ijya ihakorera. Ibyo Imana irimo ihakorera rero, birashoboka ko uyu munsi byaba bitaraserura, birashoboka ko uyu munsi byaba bitaragaragara, ariko bene Data, amasengesho arakora, amasengesho arakora, amasengesho arakora. Yarakoze mu Bayuda b'i Shushani. Haleluya. Ngo umugabo aravuga ngo uko bimeze kose ntago Moridekayi yakurwaho wenyine, reka ninginga umwami, nindangiza nsaba ubwoko bw'Abayuda. Imana ishimwe. Aragenda abwira umwami ukuntu hari ubwoko budafite icyo bumariye ubwami, ngo ni ubwoko bw'Abayuda. Arabusaba ngo kugira ngo bicwe, ariko byari bitewe na Moridekayi, ngo kubera yuko Moridekayi yari yanze kumuramya. Kandi impamvu Moridekayi atari yamuramije ni uko mu bwoko bw'Abayuda batajya baramya ikindi kintu icyo ari cyo cyose, ahubwo baramya Imana yo mu ijuru. Ntabwo bajya baramya umuntu, ahubwo baramya Imana yo mu ijuru. Hamani rero aravuga ngo ni gute abantu bose bampfukamira, Moridekayi uyu nguyu wa fake akanga kumpfukamira? Ariko Moridekayi nta kindi cyari cyabimuteye, si ukutumvira, ahubwo Moridekayi yari yaramenye ko Imana imwe yonyine ariyo Mana ikwiriye gusengwa, ariyo Mana ikwiye gupfukamirwa, ariyo Mana ikwiye kubahwa. Ngo aragenda abwira umwami, biremera, biremera, inzandiko zirandikwa, Imana irabyemera, barazandika. Ariko ngo Abayuda, ubwo inzandiko zari zimaze kunyanyagizwa, ngo Moridekayi atuma kuri Esiteri. Haleluya. Inzandiko zimaze kwandikwa, ngo Moridekayi ngo yambara imyenda y'ibigunira, ngo ari ku irembo baramubona ko yambaye ibigunira, ngo arataka cyane, ngo amakuru agera kuri Esiteri. Esiteri atuma umugaragu, aragira ngo genda umbarize Moridekayi uko byagenze. Ageze kwa Moridekayi, Moridekayi aramubwira ngo ubwoko bwawe bw'Abayuda bwasabwe, ariko genda utuvuganire kuko ubundi nta kindi dufite. Ngo Esiteri rero nawe ngo yari amaze iminsi ari muri quarantaine. Haleluya, haleluya. Cyangwa ari muri trentaine. Haleluya. Ngo kuko yari amaze iminsi 30 ngo atagera ibwami, ngo arangije abwira Moridekayi, aramubwira ngo mwene data, ntacyo nakumarira. Reka nze nkubwire, nta muntu wagira icyo akumarira, ariko Uwiteka agiye kugira icyo akumarira. Duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Ndaza kugeraho nshaka kugera kugira ngo dutangire twinjire. Amen. Ngo Moridekayi intumwa imugezeho imubwira amagambo ya Esiteri, ngo Moridekayi yuzuye imbaraga kuko yari ari mu minsi 30. Haleluya. Moridekayi we yari yayatangiye mbere. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Hari imbaraga z'amasengesho, iyo abantu b'Imana basenze birahinduka. Simbasige, tujyane mu mwuka. Rangée ya kabiri y'inyuma, duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Mwebwe tubita icyumba cyo hejuru. Mu yandi magambo, mwebwe muri aho ngaho nimwe mwabaga muri hanze mu matente kera, none uyu munsi turi hamwe. Haleluya! Mwene data, enyegeza umuriro wawe, utavuga ngo mu kanya ndinjira, ahubwo injira nonaha, nurangiza wakira ineza y'Imana. Nta mukanya ihari, nta mukanya ihari, nta mukanya ihari, kuko Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, haleluya, bo bari aha hantu kugira ngo bakore ibikomeye hagati muri twebwe. Nta kindi cyazanye Yesu, yaje kugira ngo amareho imirimo yose y'umwijima. Nta kindi cyazanye Yesu, yaje kugira ngo abarushe baruhukire muri we. Nta kindi cyazanye Yesu, yaje kugira ngo abafite amazina mabi abahindurire amazina, abaremere amazina mashya. Nta kindi cyazanye Yesu, ni ukugira ngo abahetamye beme. Haleluya! Morodekayi arangije atuma kuri Esiteri, aramubwira ngo ntiwibwire ko ari wowe uzarokoka, ngo ni uko uri ibwami. Aramubwira ngo nubwo wakwicecekera mu gihe nk'iki, nta kizabuza Abayuda bagatabarwa, bakoroherwa bidaturutse kuri wowe. Haleluya! Nta kizabuza Abayuda gutabarwa muri 2024. Nta kizabuza abantu bizeye Imana gutabarwa muri 2024. Nta kizabuza abantu b'Imana kwinjirira mu miryango yabo y'umugisha muri 2024. Nta kizabuza abantu b'Imana guhagarara ku misozi yabo baramya, bahimbaza Imana. Haleluya, haleluya! Nubwo inteko z'ikuzimu zakwikusanya, nubwo abarozi b'iburengerazuba bahura n'abarozi b'iburengerazuba bagakora ishyirahamwe, nta kizabuza abantu b'Imana kurengerwa. Haleluya! Nubwo bazohereza ibitega, bakohereza amahembe, bakohereza nyabingi icyarimwe, nta kizabuza abantu b'Imana kugubwa neza. Duhereze Imana icyubahiro. Haleluya! Ngo Moridekayi amaze gutuma kuri Esiteri, Esiteri ngo ariyumvira, asubiza ubwenge ku gihe. Haleluya! Iyo abantu b'Imana basenze birashoboka. Haleluya! Erega twaje kugira ngo tugire inzandiko, dusire ibanga. Haleluya, haleluya! Nubwo Imana yatubwiye ngo hari ibyo idashaka kwemera, natwe ubwacu hari ibyo duhaze. Haleluya, haleluya! Duhaze agasuzuguro k'abadayimoni mu bwoko bw'Imana, duhaze urushungera rw'abadayimoni mu bantu basenga, duhaze gucunaguzwa ku manywa ndetse na nijoro, duhaze abahinduwe ingumba kandi bafite intanga nzima. Turabihaze. Haleluya, haleluya! Oya, duhaze abagizwe imburamukoro kandi bafite amaboko yo gukora n'ubwenge. Amen, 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 amen! Hari ibyo natwe duhaze, usibye ko n'Imana yabihaze, ariko natwe turabihaze. Ngo aramubwira Esiteri ngo ngani mugende musenge, nanjye n'abaja banjye tugiye gusenga. Batangiye gusenga iminsi 3, nibwo iby'Abayuda byasobanutse. Haleluya! Nibwo umwami yatangiye kugira ute? Kubura ibitotsi. Haleluya! Umwami Ahasuwerusi atangira kubura ibitotsi. Nyuma yaho ngo Hamani amaze kubona yuko Moridekayi n'Abayuda ibyabo bitangiye gusa nkaho bisobanuka, nyuma yo kumutambagiza, sinagiye muri détails, nyuma yo kumutambagiza ngo arataha. Mbere yari yahamagaje umugore ngo n'abajyanama be, arababwira ati hariya ku irembo hari Umuyuda, nubwo mfite ibi n'ibi, ngo abereke ibyo afite byose, ngo ibyo umwami yamuhaye, ngo ariko ababwira ijambo rikomeye. Arababwira ngo: "Uku mumbona sinjya nezerwa kubera Umuyuda witwa Morodekayi." Ngo umugore we n'abo bajyanama n'inshuti zabo ngo baramubwira ngo: "Manika igiti, manika igiti cya mikono 50, nurangiza ugende ujye gusaba umwami aguhe Morodekayi ukimushyireho." Haleluya! Kuri iyo nshuro rero, nyuma y'uko bafashe iminsi 3 yo gusenga, amen, Morodekayi bihishuwe ko ari we waburiye umwami ko ntacyo yabonye, nyuma y'uko Hamani avuye kumutambagiza umurwa. Haleluya! Ngo iyo avuye kumutambagiza umurwa, ngo Morodekayi akajya amubwira ngo: "Unjyane buhoro." Reka nze mbabwire bimwe mu bintu biranga umuntu watabawe. Haleluya, haleluya! Kubera yuko bimwe mu bintu bimwe, simvuze ko ari ukuri 100%, bimwe mu bintu bigaragara umuntu udafite gahunda, agenda nk'udafite gahunda. Imana ishimwe! Ariko Morodekayi ibyo bimaze gusobanuka, amaze kujya ku ifarashi, ngo bamutambagije umurwa, yabwiye Hamani ati: "Ungenze gake." Reka mbabwire, mwa bakobwa mwe, bazabagenze gake. Za ndirimbo zibasohora bazaririmbe gake, mumanuke gakeya babategereze, kubera yuko mwamaze imyaka myinshi barimo kubavuga, bamaze imyaka myinshi barimo kubita amazina. Bazabategereze, mumanuke gakeya. Urabeho nyamibwa ikeye, bazaririmbe mumanuka gake, muzamanuke gake. Haleluya! Urabeho nyamibwa ikeye, uwamwizudute gakeya, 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 nibadutware gakeya. Haleluya, haleluya, haleluya! Kubera yuko bamaze imyaka myinshi badusunika. Mama Merve, reka tubagurize. Urabeho nyamibwa ikeye. Aba ni abakobwa bacu, mubyakire mu izina rya Yesu. Haleluya! Kubera amacumu yabo baratwahuraga, baratwuhuraga, baratwuhuraga. Nta mushomeri utega, agenda n'amaguru, uve i Remera ugere i Masaka, nta mushomeri utega. Haleluya! Ariko igihe kirageze kandi kirasohoye, haleluya, kugira ngo tugende mu cyubahiro cy'Imana no mu bwiza bwayo, abadukobye babanze barebe, bitegereze. Abasigaye naho ubutaha. Haleluya! N'ubundi appétit z'abantu ni kuwacu ajya avuga ntizimeze kimwe. Haleluya, haleluya! Ariko twebwe twagiye, twebwe twagiye, ntabwo twitaye mu bari muri za formule. Imana iyo igiye gutabara nta formule ikoresha izwi. Ubu hari duteranya imyaka, harya navutse muri 80 na kangahe? Ubwo ari mu myaka mbese umuntu w'imyaka 40 yakora ubukwe? Ngo ubwo uwo nguwo rero ntari kwakira, ngo kuko ngo imyaka ibaye 40. Ubutabazi bw'Imana ntibugendera ku myaka. Haleluya! Ntabwo ubutabazi bw'Imana bureba imyaka. Niba umunsi umwe ku Mana ari imyaka 1000, se wowe ufite imyaka ingahe? Uzi ko imyaka twibwira ko dufite imbere y'Imana dushobora kuba ntayo? Haleluya, haleluya! Umukozi w'Imana umwe niwe wavuze ngo niba Imana umunsi umwe kuri twe ari imyaka 1000, cyangwa imyaka 1000 kuri twe ari umunsi umwe ku Mana, aravuga ngo ntihazagire uwirata ngo ayikoreye imyaka myinshi. Hari igihe ikubona ikabona umaze nk'umunsi umwe. Haleluya! Esiteri amaze kubwira Morodekayi ngo basenge, nababwiye ngo hari ibyabaye nyuma y'uko basenga. Ngo arongera ateranya umugore n'abana, ngo afite agahinda kenshi, ngo arangije arababwira ngo: "Noneho Morodekayi mvuye kumutambagiza mu murwa w'Ishushani." Umva ijambo Zereshi yamubwiye. Haleluya! Uze kurireba mu gitabo cya Esiteri, niho hari ayo makuru yatangiriye, ukomeze uranezerwa. Umva ijambo Zereshi yamubwiye, niryo ngiye kukubwira, ubundi nkavuga ijambo Imana yantumye, tugakomeza dusenga. Zereshi yaramubwiye: "Nkumva nkubwire." Ubwo utangiye gucogorera imbere ya Moridekayi, haleluya, ubwo ari Umuyuda, no mu kumugwa imbere uzamugwa imbere. Reka nsubiremo: ubwo utangiye gucogorera imbere ya Moridekayi, ubwo ari uwo mu bwoko bw'abanyamasengesho, ubwo ari Umupantekote wuzura Umwuka Wera, ubwo ari umuntu ugendera muri zaburi, haleluya, utagendera mu bisekuruza by'imiryango, aramubwira ngo no kumugwa imbere ugiye kumugwa imbere. Reka nze nkubwire ijambo: abantu bagiye gucogorera imbere yawe, nibareba nabi bagiye no kukugwa imbere. Kansubiremo: abantu bagiye gucogorera imbere yawe, nibareba nabi bazakugwa imbere. Mu yandi magambo, hari abantu bagiye kukuzira, hari abantu bagiye kuzira urugo rwawe, hari abantu bagiye kuzira abana bawe, hari abantu bagiye kuzira ibyawe, haleluya, kuko bavumye abatavumika. Zereshi ntiyahanuye, kandi rero mugiriye inama yo kumanika igiti. Ayo bavuze barayavuguruje. Duhereze Imana icyubahiro. Tugiye gusoma ijambo riri mu gitabo cyo Kuva, haleluya, igice cya 15. Turahera ku murongo wa mbere. Ndasoma gusa mvuge dukeya, ubundi duhe n'abandi umwanya kugira ngo buri wese avuge icyo Imana yamutumye. Kuva 15, kuva ku murongo wa mbere, turageze nko ku murongo wenda wa kane cyangwa wa gatatu. Haranditse ngo: "Indirimbo yande? Indirimbo yande? Indirimbo yande? Indirimbo ya Mose n'Abisirayeli. Maze Mose n'Abisirayeli baririmbira Uwiteka iyi ndirimbo bati: Ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje bitangaje. Ifarashi n'uwo ihetse yabiroshye mu nyanja. Uwiteka ni imbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, ampindukiye agakiza. Uwo ni we Mana yanjye, nanjye ndayihimbaza, niyo Mana ya data, nanjye ndayishyira hejuru. Uwiteka ni intwari mu ntambara, Uwiteka ni ryo zina rye. Amagare ya Farawo n'ingabo ze yabiroshye mu nyanja. Abatwara imitwe yatoranije barengewe n'Inyanja Itukura. Imuhengeri habarenzeho, barokeye imuhengeri nk'ibuye. Imana yacu ikomeze guhabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya. Muri iri teraniro ryo ku munsi wa kane w'amasengesho, ejo nibwo numvishe Umwuka w'Imana ambwira ngo: Uzagende umbwirire abagabo n'abagore n'abasore n'abakobwa banyubaha, haleluya, uzambwirire abantu bitiriwe izina ryanjye, ba bandi barimo no kunishwa n'uburetwa, ba bandi bari no kunishwa n'ibibazo, ba bandi buburiye amaso kuri njyewe, bakuye amaso ku bindi, ubambwirire ngo ngiye kubabera Imana y'ibimenyetso, ngiye kubabera Imana y'ibimenyetso. Reka ijwi ndijyanemo gakeya. Haleluya, Imana y'ibimenyetso. Reka mbabwire, inshuti z'umusaraba, hari uwaba wenda aribwo ateraniye mu materaniro y'abarokore, byashoboka. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ko iyi Mana twebwe dusenga ni Imana ivuga. Haleluya. Ushobora kuza hano ukabanga ibyo avuze, ngo yumvishe Umwuka w'Imana, ibyo ngibyo ni ibiki? Twebwe Imana dusenga ni Imana ivuga. Haleluya. Ushobora kuza hano ukumva tuvuga ngo ibitangaza, ibimenyetso, ukabanga ibyo ngibyo se ni ibiki? Ariko aba bantu bose bicaye hano, haleluya, abenshi muri bo ubwabo ni ibimenyetso by'iby'Imana yakoze. Ubwabo uko ubareba, hari ababa barageze ahacecekerwa. N'ibimenyetso byayo uyu munsi baracyariho. Turavuga Imana y'ibimenyetso bigaragara, turavuga Imana y'ibimenyetso bifatika. Iyo niyo Mana tuvuga, ntabwo tuvuga ya Mana ifite amaboko idakora. Iyo si Mariya icyo abayizera. Imana baterura nk'uko baterura inkwi imvura iguye ngo barayanuye, iyo ngiyo si yo Mana yacu. Iyacu tuvuga n'ifite amaboko igakora. Iyacu tuvuga ni Imana irera imfubyi zigakura, uyu munsi akaba ari abagore n'abagabo. Haleluya! Niba tubeshya, hano ni abana b'imfubyi Imana yareze, ubu ngo akaba ari abagore n'abagabo. Turayibeshyeye? Hano ntabarimo Imana yareze? Iyi niyo Mana tuvuga y'ibimenyetso, irera imfubyi zigakura. Iyi Mana tuvuga ni Imana itanga urubyaro, kandi abantu bari baravuze ko bitazakunda. Nta bantu barimo Imana yahaye urubyaro muri iri teraniro? Abarimo bahereza Imana icyubahiro. Turi kubwira ba bandi bibaza ngo Imana yabo se ni Imana imeze ite? Abo yahaye urubyaro, abo nanjye ni abandimo. Haleluya, haleluya! None se muri iri teraniro, ntabwo ndi bujye mu bintu bya kure, nimo hagati muri twebwe, nta bantu bavuze ngo ntabwo bazikamira n'ay'umuyenzi? Umuyenzi nawe ngo ugira amata, uriya ntiyakwikamira n'ay'umuyenzi. Ariko uyu munsi ay'imbwa aragatsindwa, n'ay'umuyenzi aragatsindwa. Ariko uyu munsi murakama, mugakamira n'abandi, kandi mukama ayera. Haleluya! Ibyo bishatse kuvuga iki? Nta bantu baba ko ntacyo bazageraho. Uyu munsi ntimuri kwitwarara, uyu munsi ntimuri kwitwara. Ibyo byakozwe nande? Ninde ari kuzabwira A ko azitwara? Ninde ari kuzabwira C ko azatura muri uyu mujyi wa Kigali? Haleluya! Ninde wari kuzabikubwira ko wowe uzahembwa umushahara? Haleluya! Ukajya muri Simba ugasunika panier. Haleluya! Ukajya kuri buri etajeri yose ukagira icyo ukuraho. Ninde wari kubikubwira? Ntabwo waryaga ibitikatika. Ibitikatika ni amababi y'amateke. Ariko uyu munsi mayonnaise zitabonetse ngo nturya. Ariko turashima Imana y'ibimenyetso. Muri iri teraniro nta bapfakazi basigaye bakavuga ngo abana babo bariya bazaba za mayibobo? Uriya yarera abana? Uriya se yarera nde? Bazaba za mayibobo n'indaya. Ariko uyu munsi abana bawe ni abasore beza bakora ahantu runaka. Uyu munsi abakobwa bawe ni abagore beza bizihiye ingo zabo. Njye naje kubabwira Imana y'ibimenyetso. Haleluya, haleluya! Imana isanga ingumba yaratakaje icyizere cyo kubyara, Imana ikayibwira ngo akire abana, yarangiza agatwita akabyara. Imana isanga umuntu udafite CV. Haleluya, haleluya! Hari abantu baba bazifite nziza, ariko nabo batazifite. Mu yandi magambo, abo bantu ni abantu bari aho nyine, badafite iyo baturuka n'iyo bakomoka hazwi. Ariko uyu munsi ni abakobwa beza bari mu mirimo, mu mabanki ahantu runaka, cyangwa mu ma ONG, cyangwa ba rwiyemezamirimo beza, kuko Imana ari Imana y'ibimenyetso. Iyi Mana ntabwo twaje kubashyushya. Nigeze kubabwira ngo ntabwo ndi wa wundi MC ushyushya abantu bagashyuha. Ndavuga icyo Imana ivuga. Ntiwumvishe ibyo abantu bavuga se? Naje kukubwira icyo Imana irimo kuvuga. None si ibyo abantu byo ntiwabyumvishe? Naje noneho kukubwira icyo Imana irimo kukuvugaho. Haleluya! Warabyumvishe, ubishaka utabishaka, ibyo abantu bakuvuzeho. None nkuzaniye ibyavuzwe n'iyaremye ijuru n'isi, kandi ibyo ngibyo uvuze biri ihame ridakuka. Naje kukubwira ngo Imana y'intwari mu ntambara niyo Mana igiye guhagararana nawe muri iri teraniro, igiye guhagarara nawe mu ntambara urimo kurwana, igiye guhagarara nawe mu bibazo urimo none, igiye guhagarara nawe mu gicuku urimo none, igiye guhagarara nawe mu butayu urimo none, igiye guhagarara nawe mu gisuzuguro urimo none, igiye guhagarara nawe mu magambo menshi, igiye guhagararana nawe mu bintu bitandukanye birimo kukuzunguza. Hari igihe umuntu amera nk'agati ko mu butayu, iburengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo n'amajyaruguru. Ariko naje kukubwira ngo Uwiteka ugiye kumuririmbira indirimbo. Haleluya! Nigeze kubwira umuntu umwe nti: "Ntureba ukuntu uvuga ngo wowe nyine uramya muri discipline nyine nk'Umunyarwandakazi." Amen. Ubundi Abanyarwandakazi nyine, usibye ibi by'umwuka byatwomyeho, ubundi hari uko bavuga mu bantu. Erega turabizi. Haleluya! Turabizi nyine ko Abanyarwandakazi bavuga buhoro, ntibavugira hejuru, bagenda gake. Ariko iyi ndwara yaduteye natwe ni uko byaje. Haleluya, haleluya! Uwo muntu ndamubwira ngo igihe kigiye kugera urushe mama Yerive gusimbuka. Haleluya, amen! Umurushe gusimbuka, umurushe gusaragurika. Haleluya! Ariko reka nze mbabwire, ibi bisazi twasaze, haleluya, ibi bisazi twasaze ni ibisazi bitagatifu, kuko ibi ngibi ntawe bibangamira. Haleluya! Ndakwifuriza kubisara 2024, ndakwifuriza kubisara. Haleluya! Mose bamaze kwambuka, wibuke ko hirya gato baramubwiye ngo: "Iyo tuba twarapfiriye he? Muri Egiputa." Haleluya! "Iyo tuba twarapfiriyeyo, ntutuzane gupfira ahangaha muri aya mazi." Ariko Uwiteka amubwira ijambo rikomeye, aramubwira ngo: "Nimwihagararire gusa." Ntacyo Imana iri kugusaba, nta kidasanzwe Imana iri kugusaba. Iri kugusaba kwizera kwawe gusa, maze amagambo y'abantu agashira ivuga. Iri kugusaba kwizera kwawe, maze ibintu bikarangira. Nta kindi iri kugusaba. Uwiteka aravuga ati: "Babwire bambuke, ibindi babyihorere." Bakandagije amaguru mu nyanja, babona biremeye. Reka nze mbabwire, uhereye none, haleluya, ibyo ugiye kujyamo bigiye kwemera. Uhereye none, ibyo ugiye gushoramo bigiye kwemera. Uhereye none, engagement mugiye kwinjiramo zose zigiye kwemera. Uhereye none, imirimo izakwemerera. Haleluya! Iyo Imana yatanze umugisha, umurimo urera, umuntu agasarura amatoni. Haleluya! Iyo umuntu yahawe umugisha n'Imana, haleluya, ibyo yerekejemo byose biramuhira. Kandi ikindi, ahinduka impumuro nziza, buri wese aramureba, igikundiro cy'Imana kikamubaho. Haleluya! Ariko kubera abadayimoni, buri muntu wese ukwegereye araguhunga. Iyo baguhaye akazi, utangira umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, bakakubwira ngo abakiriya ntabwo bari kugukunda. Utari ko se ko ntacyo nakoze, abakiriya bari ko ntawe nabwiye nabi? Hari ikikuriho, ariko icyo kikuriho nicyo Imana ije kugukuraho. Igituma abantu baguhunga, igituma uhora uhanda uri nk'amahwa, ayo mahwa Imana ije kuyagukuraho. Nawe ugiye guhinduka impumuro nziza. Mu yandi magambo, nawe igikundiro cy'Imana kigiye kukuzaho, nawe ugiye kuvuga wumvwe, nawe ugiye gukora byemere. Haleluya! N'iby'Imana igiye gukorera buri muntu wese. Abisirayeli bateye intambwe ya mbere, bakandagiye mu mazi birakunda. Ame ngo kugeza ku Mwisiraheli wa nyuma. Reka nze mpanurire umuntu wese wageze muri iri teraniro ku munsi wa kane, ntihagire umuntu wikuramo. Ntuze kumbwira ngo njyewe ubuzima bwanjye n'amateka yanjye, ntabwo ibyo ngibyo mbikeneye, kuko si nanjye ugiye kugukura muri ubwo buzima. Haleluya! Imana yantumye kuri buri muntu wese, abazwi n'abatazwi, abatunze n'abakene. Abaciye bugufi n'abashyizwe hejuru, abakomeye n'aboroheje, Imana yamwe ngo mwakire ibimenyetso byayo. Haleluya, mwakire ibimenyetso byayo. Hari amagambo atatu Imana yambwiye, ngiye gusoza. Haleluya, mfite hari iminota 10, ndi kuyireba neza. Amen, haleluya, haleluya. Imana yambwiye ngo uhereye none muri aya masengesho ngiye kugirana nabo amasezerano, ngiye kugirana nabo amasezerano. Imana yambwiye amasezerano atatu ugiye kugirana nayo kuri uyu munsi wa kane. Isezerano rya mbere Imana yampaye, Imana yambwiye ngo igiranye nawe isezerano ry'uburinzi bwa none n'ubw'iteka ryose. Haleluya, akira isezerano ry'uburinzi bwa none. Haleluya, mugiga igenda nijoro, akira isezerano ry'uburinzi. Haleluya, indwara z'ibyorezo, akira isezerano ry'uburinzi. Imana imbwira ririya jambo riri mu gitabo cya Zaburi 125, ni ijambo rivuga ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu, ngo niko Uwiteka agota abantu be uhereye none ukageza iteka ryose. Imana irambwira ngo Interiseke saa 8 z'ijoro ntabwo ishobora gutangira amahembe. Amen, haleluya. Ya mbwa yawe ya yindi yatojwe ntabwo yamenya igihe amahembe yatikuriye boyi. Haleluya, ariko Imana yambwiye ngo akira isezerano ry'uburinzi. Iryo sezerano ry'uburinzi ni iryawe ubwawe ndetse n'iry'abana bawe. Haleluya, haleluya. Imana irambwira ngo igiteye ubwoba cya nijoro uhereye muri aya masengesho ntabwo kizegera ihema ryawe, ubyakire mu izina rya Yesu. Imana irambwira ngo muri 2024 ni ubwakangaho Imana irimbwiye. Imana irambwira ngo nkubwire ngo nta kibi kizegera ihema ryawe. Imana irambwira ngo nta biriyo bizaba mu rugo rwawe. Imana irambwira ngo ntuzaherekeze abana bawe bato n'abakuru, namwe bana ntimuzaherekeze ababyeyi banyu bato n'abakuru. Haleluya, muri uyu mwaka 2024 impanuka zizahitana abandi, uzabirebesha amaso ariko wowe ntibizakugeraho. Haleluya, abantu bazarwara indwara zikomeye ubirebesha amaso ariko wowe ntabwo bizakugeraho. Stroke zizagera kuba mungana, wowe uzabirebesha amaso ariko ntabwo bizakugeraho. Abarozi bazisasira benshi ariko njyewe mama Erive nawe kuko wasenze ntabwo bizakugeraho. Haleluya, haleluya. Kanseri zizatera ababyeyi tungana n'abangana nawe, izo kanseri bazirware, ntabwo twishimiye ko bazirwaye, ariko amagambo turimo kumva, turimo kuyumva kuko turi ku gicaniro. Haleluya, haleluya, haleluya. Yemwe bapapa muhereza Imana icyubahiro, abapapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Abamama tungana n'abaturuta tuzabona amafoto yabo acicikana, tuvuge ngo uyu nguyu yagiye ate. Turi kubona abakoze ubukwe mu mezi 3 bagenda, turi kubona bagiye kubyara tukabona hagarutse abana gusa. Ariko bene data, Imana irambwiye umunsi w'ejo irambwira ngo ngiranye n'abisezerano ry'uburinzi. Akira uburinzi bw'amajya n'amaza, igiteye ubwoba ntabwo kizakwegera, cyakora uzabirebesha amaso, uzabona utumenyetso ariko ntabwo bizakugeraho. Imyuka mibi bazayohereza ariko marayika ukomeye w'Imana azayifatira mu kirere, azayinetraliriza mu kirere. Haleluya, birashoboka ko bazabikoroga, birashoboka yuko bazabiguhereza, ariko hari imbaraga z'Imana, hari amaraso ya Yesu. Yemwe abafite ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu mu mibiri yabo, haleluya, haleluya. Ndavuga abantu bafite ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu mu mibiri yabo, babandi bahora bakigotomeraho, babandi bahora bakinywa. Narimo mvuga ngo bazabikoroga. Birashoboka ko babikoroga, Imana ikabyemera kugira ngo ibigishe, kugira ngo ibigishe. Haleluya! Uzava Nyagatare babikoroze, ugere Rwamagana utangire kugira isesemi, ugere Nyagasambu utangire kumva ugiye kuruka. Nugera mu marembo y'iwawe, Imana ibikurutse. Haleluya! Nibucya mu gitondo bakubaze ngo: "Waramutse ute? Waramutse ute?" "Naramutse neza." "Nta kibazo wagize?" "Ikibazo cy'iki nyine?" "Kubera ibiryo utamenyereye kurya, twari tuzi ko biri bugutera ikibazo. Abantu b'abanyamujyi hari ibyo mama utamenyereye, ni ubwa mbere se bakugaburiye." Ariko Imana izabikurutsa. Hakiri isezerano ry'uburinzi. Ababyeyi batwite, mwakira isezerano ry'uburinzi kuri iyi nshuro ya 2024. Ababyeyi bagiye kubyara, nibarangiza bonse, nibarangiza bakuze, nibarangiza bakurikize. Niko Imana ivuze. Kuri iyi nshuro 2024, abagabo babaye ku gicaniro, ntabwo mugiye gupfa mukenyutse. Mwakira isezerano ryo kurama. Haleluya! Ubushize turi ku wa kane nibwo Imana yambwiye abantu batandukanye, irambwira ngo ibahaye isezerano ryo kurama. Imana irambwira ngo bazajya mu mva zabo bashaje cyane. Nawe akira isezerano ryo kuzajya mu mva yawe ushaje cyane. Imana yambwiye ku manywa, Imana irambwira ngo kubwira isezerano ry'uburinzi, ubambwire ririya jambo iryo Baramu yavuze ubwo yari agiye kuvuma Abisirayeli, ngo yaravuze ngo: "Icyampa nkipfira nk'uko abakiranutsi bapfa, iherezo ryanjye rikamera nk'iryabo." Imana yambwiye ku manywa, irambwira ngo abantu bateguriye iherezo ryiza. Ntabwo uzaba umunyago w'abarozi, ntabwo uzaba ibitambo by'abarozi, uzasinzira nk'umukiranutsi. Haleluya! Mu gihe cyashyizweho n'Imana. Iryo sezerano ryakire. Irindi sezerano Imana yambwiye, andi masezerano abiri Imana yambwiye, umushumba yabaye nk'urikomozaho muri cya gihe twarimo turirimba ya ndirimbo ngo: "Aranzi nanjye ndamuzi, ndi uwiwe nawe ni uwanjye." Haleluya! Imana yambwiye ngo igiranye namwe isezerano ry'amahoro. Haleluya! Ayo mahoro rero, abantu benshi wayamenya wayatakaje. Haleluya! Abari umuririmbyi wo mu gitabo yaririmbye ngo kuri ubu njya ngira amahoro mu mutima, ngo atangwa n'Imana Umukiza wanjye, ngo atemba nk'uruzi, ngo ab'isi ntibayazi. Aya mahoro Imana igiranye natwe isezerano, Imana irambwira ngo hagiye gutera amadépression akomeye. Haleluya! Imana irambwira ngo hagiye gutera agahinda gakomeye kadaturutse gusa mu bukene. Hari n'agahinda gaterwa n'ubukire bwinshi butarimo Yesu. Ubukire bwinshi butarimo Yesu butera agahinda. Ko mutabyikirije? Hari uvuze ngo uwabumpa narangiza nkayabura. Haleluya! None se niba umuntu ijoro ashobora kuryama isaha imwe, isaha imwe ari kuri telefone, ari guhamagara Bubakari: "Bubakari, ikamyo igeze he? Mumeze mute?" Bubakari akamaterega: "Turacyari kure." "Bubakari, witware neza." Bubakari ni umushoferi wa ki? W'ikamyo. Yayifashemo crédit, aravuga ati: "Nigonga nibigenda gute, biraba birangiye, ndaba nsubiye hasi." Buriya umuntu atinya aho yanyuze. Haleluya! Ariko hari amahoro abarokore bajya bagira. Abubakari ukamuragiza Imana, manager ukamuragiza Imana, abapangayi b'amazu ukabaragiza Imana, ibyawe byose ukabiragiza Imana. Warangiza ukavuga rya jambo Dawidi yavuze, aravuga ngo: "Nzajya ryama niziguye, ngo kuko Uwiteka ari wumpa kuba amahoro." Haleluya! Gushyiraho ingenzi abana bawe ntabwo byatuma ugira amahoro. Umuncungira avuye ku ishuri, Mwuka Wera niwe umucunga. Haleluya! Ujye umunshungira. Yewe, muri Canada ujye umunshungira. Nta muntu wacunga undi, Mwuka Wera agiye kugucungira. Haleluya, haleluya! Ntabwo bazakwiba, Mwuka Wera azatuma batakwiba. Genda rero ugwize amahoro. Ayo mahoro niyo Imana idusezeranije. Haleluya! Nubwo turi mu isi y'ibyago n'amakuba, ariko Imana yadusezeranije isezerano ry'amahoro. Ntabwo tuzadepirima, ntabwo tuzanywa ibinini byo gusinzira, ahubwo tuzajya tunywa amaraso ya Yesu. Nituranza turirimbe, haleluya. Nitumara kuririmba twiyorose dusinzire, haleluya. Turirimbe ya ndirimbo ivuga ngo: "Kuva ubu sintinya ibizaba ejo." Haleluya! Ngo ibyago cyangwa amahirwe, ngo nzi ko Imana byose ibitegeka. Iyo niyo ndirimbo tugiye kujya turirimba. Haleluya, haleluya! Kuko ibyanjye ni ibyawe, ubuzima bwawe ni ubwanjye, ejo hazaza hawe ni ahanjye, biri mu biganza by'Imana. Icya gatatu, Imana yambwiye igiranye nawe isezerano ry'amahoro. Icya gatatu, Imana yambwiye ngo igiranye nawe isezerano ry'umugisha uhoraho. Haleluya! Dushobora kuvuga umugisha, ntabwo turi buwusobanure ko n'iminota yarangiye, ariko umugisha ni ikintu umuntu adashobora guha undi. Amen. Ushobora kumpa miliyari, ariko ntaba ndiho umugisha w'Imana, mu mezi 3 nkaba nsigaranye zeru. Amen. Ariko umugisha, nshobora kubona miliyoni nkafata iseta hariya Kimironko mu isoko, iyo miliyoni ikabyara miliyoni 2, miliyoni 2 zikabyara miliyoni 4, miliyoni 4 zikabyara miliyoni 5. Haleluya! Uwo ni wo mugisha Imana itanga. Umuririmbyi yemye ngo umugisha Imana itanga ntiyongeraho umubabaro. Imana ibahaye ubutunzi butarimo imibabaro. Imana ibahaye gutunga bitarimo imibabaro. Imana ibahaye ubukire butarimo umubabaro. Haleluya! Imana ibahaye icyubahiro kitarimo umubabaro, kubera yuko umugisha Imana itanga urimo ibyo byose, icyubahiro n'ubukire. Haleluya! Ibyo biri mu mugisha Imana itanga. Umuntu Imana yagiranye nawe isezerano ry'umugisha ni sokuruza Aburahamu. Uzasome amagambo y'Imana mu Itangiriro 12 gutyo. Imana imuha isezerano, yaramubwiye ngo: "Nzaguha umugisha kandi nzakugira umugisha." Imana yambwiye ngo igiranye namwe isezerano ry'amahoro. Haleluya! Ku wa mbere, abo twari kumwe dutangira, nababwiye ijambo Imana yari yambwiye ku bw'aya masengesho y'iminsi 5. Imana yarambwiye ngo uhereye none mugiye kuguriza amahanga, amahanga agiye kuza kubaguzaho, ntabwo ari mwebwe muzajya kuyaguzaho. Imana irambwira ngo buri wese mu ruhande rwe mpinduye ubuzima yari abayemo. Imana irambwira ngo abakoraga bikanga, mpinduye ubuzima bari babayemo. Abashoraga bagahomba, mpinduye ubuzima bari babayemo. Akira isezerano ry'umugisha uhereye none. Umugisha w'Imana ugiye kukomaho, umugisha w'Imana ugiye kuba mu mirimo y'amaboko yawe, umugisha w'Imana ugiye kuba mu byawe byose, ndetse no mu mbuto zo mu nda yawe. Uwiteka ni intwari mu ntambara, Uwiteka niryo zina rye. Nimwakire ibimenyetso by'Imana, kandi uhereye none muhagarare mu butsinzi Imana ibaremeye. Mwakire indirimbo isimbuye amaganya, mwakire indirimbo isimbuye agahinda, mwakire indirimbo nshya y'umunezero n'ibyishimo Imana ibaremeye. Ibisigaye tuzahura dushima Imana, tuzagaruka ishiro turimo turirimba indirimbo z'amashimwe. Imana ibarebe neza kandi Imana ibahe umugisha. Amen.